All the youth, let's put together to proclaim the gospel over the world. Muhoza TV. Yesu ashimwe cyane, turanezerewe cyane. Uyu ni umwanya mwiza tugiye kuganira ijambo ry'Imana hamwe na Munyakazi Fabrice Muri Kristu. Tunejejwe n'Imana ko uyu mwanya ubayeho kandi ni umwanya twari dutegereje igihe kinini cyane. Reka dufata akanya dusenge kugira ngo tuganire ubutumwa bwiza Imana yadushyize ku mutima kandi bubereye abana b'Imana ndetse n'abumva bizera Kristo ko ari umwami n'umukiza. Ndumva twatangira dusenga dushima Imana kubwo urukundo rwayo n'imbabazi zayo. Data wa twese uri mu ijuru se umwami wacu Yesu Kristo turagushimye. Tugushimiye umwanya mwiza duhaye, tugushimiye kubw'ubuntu bwawe, tugushimiye kubw'ibyo wavuze ku itorero ryawe ndetse n'amasezerano wahaye abana bawe muri Kristo Yesu. Tugushimiye kubw'abizera Kristo umwami n'umukiza ndetse tugushimiye no kubw'abazizera Kristo. Tugushimiye kubw'ubutumwa bwiza abo buzakiza kandi abo buzabuhora, kandi tugushimiye kuko Kristo ariho kandi ahoraho kandi azagaruka kujyana itorero rye. Tugushimiye kubw'umwuka wawe wera n'imbabazi zawe n'urukundo rwawe, icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe. Himbazwa rero kubwa Muhoza TV, himbazwa kubw'abagaragu bawe n'abaja bawe bavuga Kristo mu mwuka no mu kuri, bahamya ko Kristo ari umwami n'umukiza. Shimwa kubw'igihugu cyacu kitubereye umugisha, shimwa kubw'abatubera umugisha batandukanye, kandi shimwa kubw'aka kanya keza duhaye, shimwa kubw'uyu mwanya tugiye kugira ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Turabizi neza ko biri muri twe, icyubahiro n'ikuzo n'ibyawe. Icyo duheje n'imbaraga z'umwanzi Satani mu izina rya Yesu Kristo. Reka mwuka wera abari we wigarurira iki kiganiro kandi ari uyobora, kandi uzakireba wese azakire ubutumwa bwawe bashyize mu mutima wanjye. Byose mbyambaje nizeye nirigiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane, turanezerewe cyane. Mfite ubutumwa nashyizweho na Kristo mu mutima kandi nahawe na Kristo, bumaranye igihe kinini, ariko igihe kijya kigera Imana ikavuga ku mateka y'itorero ryayo bijyanye n'igihe. Ni ukuvuga ngo teme tugiye kuganiraho iravuga ko ubuzima buri muri Kristo Yesu. Ubuzima buri muri Kristo Yesu niyo teme tugiye kuganiraho. Turaza gusoma Luka ibice 5, umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 11. Turasoma Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja ya Genezareti, nuko abantu benshi bamugiganaho ngo bumve ijambo ry'Imana. Abona amato abiri atitse ku nkombe y'inyanja, ariko abarobyi bari bavuyemo bamesa inshundura zabo. Yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba kubutsukiraho hato ngo uve ku nkombe. Aricara yigisha abantu ari mu bwato. Arangije kuvuga abwira Simoni ati, igira imuhengeri mujugunye inshundura mu rurobe. Umurongo wa 5. Simoni aramusubiza ati, databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Umurongo wa 6. Babikoze bafata ifi nyinshi cyane ndetse inshundura zabo zenda gucika. Barembuza abagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babatabare. Baraza buzuza amato yabo yombi, bituma yenda kurengerwa. Simoni Petero ngo abibone atyo yikubita imbere ya Yesu ati, va aho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha. Kuko ubwe yari yumiwe n'abari kumwe nawe bose babonye izo fi bafashe. Na Yakobo na Yohana bene Zebedeyo bari bafatanyije na Simoni, nabo birabatangaza. Yesu abwira Simoni ati, witinya, uhereye none uzajya uroba abantu. Bamaze kugeza amato yabo ku nkombe, basiga byose baramukurikira. Imana ishimwe cyane. Ubu butumwa nta handi hari ubuzima, ni muri Yesu Kristo. Teme nkuko nabibabwiye, navuze ngo ubuzima buri muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane ko uyu mwanya Petero ajya gutiza Yesu ubwato. Yari asanzwe ari umurobyi kandi yari asanzwe akora ako kazi, ariko icyo gihe ngo nta kintu bari bafashe. Hari igihe ubuzima bujya bwanga, hari igihe imibereho yanga, ariko ubuzima buri muri Kristo Yesu. Iyo ufite iryo banga ry'agakiza, ubuzima bwawe burushaho kugendera mu mugambi w'Imana. Hari ibintu bitagukanga, hari ibintu bitaguca intege. Imana ishimwe cyane. Igihe nk'iki ngiki rero hari abantu benshi bari kubona ubuzima bugenda bwanga. Turi mu gihe cyahanuwe, turi mu bihe bigoye, turi mu bihe bikomeye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo ubuzima buri muri Kristo Yesu. Iyi nkuru uburyo Petero yatiriwe ubwato na Yesu Kristo, yari azi neza yuko Kristo ari umwami, kandi Kristo yarumvishe inkuru ziwe, ariko agira umutima wo guca bugufi. Kandi ngo bari barobye bakesheje ijoro nta kintu bafashe. Aravuga ngo ariko ubwo ari Yesu Kristo usabye ubu bwato, reka mbumutize akore gahunda ziwe,
yirengagiza ibibazo yahuye nabyo. Hari igihe umuntu aba afite umushiha bitewe n'ibyo yanyuzemo, umuntu yamugana amusaba serivisi akamwitwaraho nabi, ariko Yesu asabye Petero ubwato aramumutiza. Imana ishimwe cyane. Ntago bivuze ngo ibyo uri kunyuramo ngo bitume ugaragaza umunabi ku bantu, bitume witwara nabi, bitume ugaragaza kamere mbi. Hoya, ntago Petero yagaragaje kamere mbi, ahubwo icyagaragaye muri Petero yaciye bugufi, yakira umukiza, amuha ubwato ngo abujyamo. Yesu abwiriza abantu. Amaze kubwiriza ngo areba Petero, aramubwira ngo gerageza mufate inshundura zanyu mwongere murobe. Yesu abwira Petero ayo makuru, si yarayobeye ko Petero nta kintu bafashe, ntiyarayobeye ko nta kintu cyagenze. Mbese mu buryo bw'umubiri hari igihe ubuzi ko Imana ibyo iri kunyuramo itabizi, irabizi. Ibyo nyuramo Imana irabizi, ibyo nyuramo Imana irabizi. Ndagira ngo nkwibutse ko turi kuganira ku ijambo rivuga ngo hari ubuzima muri Kristu Yesu, hari ubuzima muri Kristu Yesu. Ibyo wakora byose kugira ngo ubone ubuzima ni ukutera intambwe ugakizwa, ugatera intambwe ukakira Kristo akakubera umwami n'umukiza. Mwene data mukundwa muri Kristo Yesu, nawe uri kunyumva utarakira Kristo umwami, ni igihe cyawe cyo kugira ngo wakire Kristo Yesu, kuko igisubizo cyawe kiri muri Kristo Yesu, kandi abamwizeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo maze Petero amaze kubwirwa na Yesu ngo nafate urushundura ngo araroba. Amaze kuroba ngo bari bakesheje ijoro byatse, kandi mwibuke yuko nta barobyi bapfa kuroba ku manywa, ariko kuko Yesu yari amaze kubivuga Petero aca bugufi, ariko aramubwira ngo byanze, ariko ubwo ari wowe ubivuze. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 5 ngo Simoni aramusubiza ati databuja, twakesheje ijoro ryose dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Imana ishimwe. Umucunguzi wawe arimo araguhamagara kuko abivuze. Gerageza utere intambwe ukizwe, kuko abivuze. Gerageza uve mu byo wari urimo bidahesha Imana icyubahiro, urebe ko ubuzima bwawe butajyamo amahoro. Hari igihe akenshi twibaza tugatekereza ngo ahari ngo nuko twavukiye mu miryango ikennye, ahari nuko tutize, mbese impamvu zikaba nyinshi. Vanaho izo mpamvu, ikibazo cyaba ari wowe, kuko umutima wawe utarawufungurira Kristo Yesu. Ushobora kuvuga ngo ese abakizwa bose ntago bahura n'ibibazo, ariko nubwo bahura n'ibibazo bafite amahoro muri bo, bafite ibyiringiro by'ubugingo, kandi bafite isezerano bahawe. Ijambo ry'Imana mu Baroma ibice 10 umurongo wa 11 haravuga ngo umwizera wese ntago azakorwa n'isoni. Ni gute umuntu amwizera? Ni gute umuntu yizera Yesu Kristo? Nuko yemeza umutima we, akatuza akanwa ke ko Kristo ari umwami n'umukiza, agahunga akava muri Egiputa tuyigereranya n'ibyaha, akava mu bitu byahesha Imana icyubahiro, akagendera mu mugambi wo gukiranuka. Imana ishimwe cyane. Ndizera ndashidikanya ko Petero amaze gutera intambwe akoze ibyo Yesu amusabye, ubuzima bwahise bugaragaramo igitangaza. Ngo abona bafasha amafi menshi. Muri uko gufata amafi menshi cyane byaramutangaje cyane, nabo bari kurobana birabatangaza. Ngo none urebe ukuntu Petero yagaragaje indangagaciro nziza, abona ko bidakwiye ko ayo mafi bafasha ari bake n'itsinda ryiwe, ngo hamagara n'andi matsinda ari mu yandi mato ngo nibaze babafashe. Hari igihe Imana igiduha umugisha kubera kwikunda no kwikubira, tukumva twakomeza kwiteza imbere tukirengagiza abandi bagenzi bacu, abavandimwe, imiryango, inshuti. Ariko nagira ngo ubwire ngo Petero we Yesu arimbuza abagenzi be ngo nibaze bamufashe. Imana ishimwe cyane. Bishatse kuvuga ngo iyo umaze kumenya ukuri, ntabwo kuri kwiye kukwihererana. Ukuri ntabwo ukwiye kwihererana uko kuri. Uko kuri gukwiye kugera no ku bandi. Ijambo ry'Imana muri Yohana 8:3-3 ngo nimumenye ukuri kuzababatura. Ukuri ni iki? Ukuri ni ijambo ry'Imana. Yohana yarabyanditse ngo bereshe ukuri. Ukuri niryo jambo ryanjye 17 umurongo wa 17. Imana ishimwe cyane. Ndizera rero muri aka kanya hari ubuzima ni muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu iyo dufite mu buzima hari intambwe dukwiye gutera. Intambwe ya mbere ni ukuri, ni ukumwizera ko ari umwami n'umukiza, tukizera ko ariho kandi azagaruka, tukizera n'intumwa n'abahanuzi. Twebwe duhagaze mu cyimbo cya Kristo, turamamaza Kristo. Ijambo ry'Imana ni ubuntu, ijambo ry'Imana kuryizera ni ubuntu, ijambo ry'Imana kuryakira ni ubuntu. Ndetse ndabizi neza yuko iyo umuntu ateye iyo ntambwe yo kwizera Kristo umwami n'umukiza, ubuzima bwe burahinduka. Hari isezerano rikomeye cyane Imana iduhereza. Isezerano rya mbere
riri muri Ezekiyeli 36:25 kumanukaho gato, iguha umutima mushya ikaguha amateka mashya. Imana ishimwe cyane. Imana iguhaye umutima mushya n'amateka mashya ni iki kiba? Ubuzima wari urimo budafite ishusho, imibereho wari urimo y'ikigare, ibyo wari waragize ibigirwamana, ibyo wari warashyize imbere yawe ubifata nk'ibibambwe, ubifata nk'ibitariho, ubifata nk'amase, ubibona ko ari igihombo, ahubwo ukabona ko Kristo ari inyungu ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Kwizera Kristo rero ntabwo ari ukumuvuga ku muntu washuti z'Imana. Kwizera Kristo ni ugutera intambwe tukiga no kwera imbuto z'abana b'Imana. Iyo niyo ntambwe ya mbere kugira ngo ubuzima buri muri Kristo Yesu ubugire nanjye mbugire, nuko dukomeza kumwizera, tugahunga, tugatandukana n'icyaha, tugatandukana no gushidikanya. Imana ishimwe. Intambwe ya kabiri, Imana ishimwe cyane, kugira ngo umuntu agire ubuzima muri Kristo Yesu ni ugutangira kwizerana mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni inkota ityaye, ni inkota ityaye ya mugi abiri. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo 4:12 ngo ni inkota ityaye ya mugi abiri. Ukeneye ijambo, amakuru yose n'amateka y'Imana tuyakura mu ijambo ry'Imana, uhera mu ntangiriro kugeza mu byahishuwe, uhereye mu isezerano rya kera kugeza mu isezerano rishya, niho tumenyera amateka yose y'Imana. Kandi ni ijambo Bibiliya yawe yera iguha amakuru yose yuzuye. Muri iki gihe dufite ikibazo, hariho abahanuzi benshi b'ibinyoma, ariko ndagira ngo mbabwire ngo n'abahanuzi b'ukuri turiho, ariko ntacyo bitwaye niba waracumujwe n'abahanuzi b'ibinyoma, ariko ndagira ngo mbabwire ngo n'abahanuzi b'ukuri bariho. Uzagenzurisha imbuto, kuko abavuga mwami mwami ntabwo aribo bazajya mu ijuru. Matayo 7 yarabivuze 21 ngo uzabamenyera ku mbuto zabo. Ibice 7:13 kumanuka, abavuga mwami mwami ntabwo aribo bazajya mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe rero kubw'aka kanya, kubwo ubutumwa ubuzima buri muri Kristo Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo aka kanya tuba duhawe na Kristo ni akanya k'icyubahiro, ni akanya kadasanzwe. Wowe wumva ubu butumwa ntuzarire, ntuzuyaze. Igihe kimwe Imana igiye kurimbura Sodoma mu ntangiriro ibice 19:18 ngo igiye kuharimbura, ngo ibanza kunyura ku nshuti yayo Abrahamu, imubwira amakuru y'ibigiye kubera Sodoma, ngo ariko Sodoma ngo hari hatuye umugabo bita Loti. Haleluya. Akaba ari umuvandimwe wa Abrahamu. Noneho Abrahamu aravuga ngo ntago nakwemera ko barimbura na Loti, reka mbanze ngiye kubwira Loti bamukize. Noneho Loti barabimubwira ngo abagabo bari bibi Sodoma bari bamaze kujya ku rwego bakora ubutinganyi bukabije. Turi mu gihe gikomeye ubutinganyi aho bukorwa abantu bakabushyigikira, ariko ntago ari umugambi w'Imana, wari umugambi wa Satani. Ngo abo bagabo b'abatinganyi b'abagi Sodoma ngo bagerageza gushaka kugirira nabi Loti, ndetse uyu munota abamarayika bari bahageze bashaka kumugira nabi, barwana n'abamarayika bazi ko ari abantu barwana nabo. Imana ishimwe. None abamarayika babwira Loti ngo hunga udapfa, ngo nturebe inyuma. Ngo mukarota ahindukira umuntu. Guhindukira bishatse kuvuga iki? Ntabwo umuntu iyo yinjiye mu bwami, ntabwo umuntu yasize ibya kera. Iyo umuntu amaze gukizwa afata icyemezo cyo gukomeza no kureba ahashize hiwe. Kamere irari ibyo twanyuzemo mu byaha turi mu kigare, inyuma haba hatandukanye nanjye. Ibya kera biba bishize mbabaye cyaremwe gishya. Iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari cyaremwe gishya. Niko urwandiko rwa 2 mu Baroma ibice 5:17 bavuga. Uri cyaremwe gishya rero, ufite isezerano rishya ry'umutima mushya, ry'amateka mashya, ry'umwuka mushya. Ibyo ntuze kubyitwaza uvuga ngo ibihe biragukomereye, ariko ufite imbaraga z'ubutsinzi, ufite imbaraga z'umwuka wera. Kandi ijambo ry'Imana riri muri wowe ni ubutware n'ubushobozi, ni inkota ityaye ya mugi abiri. Imana ishimwe cyane. Ibyo waba uri kunyuramo byose, ibyo ndi kunyuramo byose nta rwitwazo mfite, kuko Kristo ari muri mwe. Kristo anyongerera imbaraga, Kristo amaguhamya. Byaba bigenda bitagenda, Kristo ni umwami. Ariko kandi dufite isezerano ko tutazakorwa n'isoni. None se niba ari uko bimeze, Shadraka na Meshaki na Abedinego ntibari bakwiye kuramya Nebukadinezari kire kigirwamana yari yakoze? Mu bice 3 Daniel uhera 16 kumanuka, baravuga ngo nahitadukiza. Erega ibyo uri kunyuramo akazi udafite ntago no kuvuga ngo ntago gahari. Igihe cy'Imana kigeze ibintu byose birasohora. Mu mubwiriza 3 aravuga ngo igihe n'igihe cyacu. Ntabwo ibyo wabyitwaza, nanjye ntabwo nabyitwaza. Isezerano ryose rijya ritinda rigasohora. Ntabwo ukwiye kuvuga ngo Imana yaravuze ngo izangira neza none biratinze, Imana yavuze ko izankora ubukwe none biratinze, Imana yavuze ko izanyubakira mu murwa wa Kigali none biratinze, Imana yavuze ko izamakazi keza none. Ibyo nta mpamvu n'imwe. Niba ukijijwe tegereza Imana, Imana ikongerera imbaraga zo gutegereza igihe gikwiye. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Kwizera Kristo ni intambwe ya mbere. Intambwe ya kabiri ni kugenderana n'ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rivuga neza muri Matayo 7:24 ngo ijambo ryanjye akarikomeza. Ngo uwo niwe munyabwenge, ngo ameze nk'ubatse inzu yiwe ku rutare, ngo yimirabije, yimvurije, imivuje, ntago itembana umuntu. Imiraba n'imivu n'imiyaga n'iki? Ni bya bihe bigoye, ni bya bigeragezo bidasanzwe.
ariko iyo umuntu afite ijambo aravuga ngo ariko hari ikimana yavuzeho. Ikimana yatuvuzeho ni iki? Yego, icyo yatuvuzeho nuko itazadukoza isoni, kuko umwami Imana azantabara. Nicyo gituma ntamwara, mu maso hanjye hagakomera akamera nk'urutare. Yesaya 57. Kandi na Kalebu yigeze abwira Yeshuwa, aramubwira ngo ntiwibuke ikimana yatuvuzeho turi Kadeshi Barunayi. Haleluya. Imana icyo yakuvuzeho. Intambwe ya gatatu nuko utibagirwa isezerano Imana yaguhaye. Isezerano Imana yampaye ni iri, nuko ntazakorwa n'isoni. Isezerano Imana yampaye ni iri, nuko nizera Kristo umwami n'umukiza azambera umuyobozi, azambera data, ngo kandi abamwizera bose bahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ndagira ngo mbwire ngo uwizera Kristo ni umuvandimwe wa Yesu. Yohana 1:12. Haleluya. Mwene data, wumva ubutumwa bwiza, iki ni igihe cyawe cyo kugira ngo wongere uhaguruke. Niba wari ucitse intege, abantu benshi baraguye muri covid, abantu benshi batakaje ibyiringiro, abandi benshi basubiye inyuma, ariko nagira ngo babwire ngo ni n'ikibazo itorero ryamaze kujyaho igitutsi. Abantu baravuga ngo nabarokore, ngo ariko imirimo mukora ikakana ko turi abarokore. Abantu badushyiraho urubanza ngo nta barokore b'iki gihe. Nagira ngo babwire ngo abana b'Imana turahari, kandi nawe uri umwana w'Imana, aho uri wumva ufite ibyo shema, kandi nawe wari warasubiye inyuma. Nagira ngo babwire ngo ntari rarenga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Migani 24:16, naho umukiranutsi yagwa inshuro 7 ntazarambarara. Wibuke ko time turi kuganiraho cyangwa umutwe w'ijambo cyangwa ijambo duhagaze muri vuga ngo muri Yesu niho hari ubuzima. Aho watakarije ubuzima, aho wagerageje bikanga, Imana ishimwe cyane, kuko Imana yongeye kuguha amahirwe yo guhaguruka ukagerageza kongera kugendana na Yesu, ukihana ukava mu byaha. Amen. Intambwe ya 4. Imana ishimwe cyane, iyo utibagiwe icyo Imana yakuvuzeho utangira kwiga gushaka Imana, ariko gusenga ubudasiba. Imana ishimwe cyane, gusenga ubudasiba. Urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike 5:17, umusenga ubudasiba, gusenga ubudasiba. Ijambo ry'Imana riravuga muri Luka 18, umusenga ubudasiba. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Iyo Imana nganira nayo ikaganira nanjye, bigenda biti. Akenshi dukunda kuganiriza Imana, ariko ntabwo dukunda kumva iyo iri kutuganiriza. Iyo ituganiriza tuyitega amatwi, tugatega amatwi twumva icyo tubwira. Imana ishimwe cyane. Ariko iyo tuyiganiriza tuvuga ibyifuzo byacu, tuvuga ibyifuzo, ibibazo byacu, tuvuga intege nke zacu, tuvuga ubutabazi, tuba dukeneye ubutabazi, turatabaza tukaboroga. Ariko tujya tugira n'umwanya dutuze, kuko mwituze niho twumvira Imana. Yesaya 35:15, mwituze. Dukeneye kumva Imana. Imana umuntu akirizwa n'ahererwa imbaraga, niho umuntu asubizwamo intege mu bugingo. Imana ishimwe. Iyo umuntu rero yamaze gutera intambwe ya 4 yo gusenga, yemera kuyoborwa n'umwuka wera. Kuko iyo umuntu asenga, dukwiye gusenga mu mwuka no mu kuri, bene data, kuko gusenga mu mwuka no mu kuri nibyo bikora ku mutima w'Imana, nibyo bitwengerera imbaraga mu mubiri, nibyo bitwongerera imbaraga no mu mwuka, nibyo biduha gutegereza igihe cy'Imana, nibyo biduha kwemeranya n'umutima wa Kristo uri muri twebwe. Nanjye yaba atari Imana simba ngifite inyota n'inzara byo gukizwa, ariko ndashima Imana yuko ngitewe ishema n'agakiza, ngitewe ishema no gushaka Imana. Ikimana yavuzeho nkomeza kugenda nkinjiramo, nukuri nawe ikimana yakuvuzeho igihe kirageze mu kinjiremo. Maze ngo Petero amaze kuroba ku murongo hano ibice 5 Luka niho twasomye, ibice 5 Luka umurongo waho wa 9, ngo Simoni Petero ngo abibone atyo yikubita imbere ya Yesu ati vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha. Dukwiye kujya twemera ibyaha byacu kugira ngo ugire ubuzima muri Yesu Kristo. Intambwe ya 5 ni ukwemera ko wakoze icyaha ukihana. Petero arihana, ngo yari yumiwe, ibintu yari amaze kubona byari biteye Petero ubwoba, muri wagize amakenga ndetse bimurenze. Araje aravuga ngo vaho ndi databuja, kuko ndi umunyabyaha, gutsindwa n'urubanza. Kugira ngo ubone ubuzima muri Kristo Yesu, ni uko utera intambwe yo gutsindwa n'urubanza. Aho wakoze icyaha ukumva utewe isoni, utsinzwe n'urubanza ukihana. Tugeze mu gihe abantu bakora ibyaha ntibatinye no kujya ku ruhimbi. Tugeze mu gihe abantu bakora ibyaha bagakomeza kwiyitirira Yesu Kristo, n'abantu nabo bagakomeza guca imanza bavuga ati ko akorera Imana biriya binakora ni ibiki. Si igitangaza ko Satani yihindura marayika w'umucyo. Turi mu gihe abantu benshi bavuga ko bakorera Kristo, ariko bagakora ibihakana ko ari abakristo.
ariko ndagira ngo mubwire ngo Petero yatsinzwe n'urubanza arihana, yibuka amakosa ye, yibuka ibyaha bye, aravuga ngo vaho ni datamuje kuko ndi umunyabyaha. Iyi ntambwe ya gatanu no kwemera ibyaha byawe ukabyihana. Ndasenga mu izina rya Yesu Kristo, ndatura ku buzima bwawe. Ibyaha byari byarakubase, aho wari warasizwe n'abadayimoni, izo kamere zose wari warashyizwemo, abarozi barakuroze, wahuvukiye mu muryango waragutambye ibitambo, ukomeza kwisanga ubusambanyi bw'ubukubase, ukomeza kwisanga ibiyobyabwenge bikubase, ukomeza kwisanga ubusambo, ukomeza kwisanga inzangano, amatiku, mbese ibyaha byinshi ugasanga ni wowe wecombi ryabyo. Ariko aka kanya wumva ubutumwa niwihana urababarirwa. Kristo ubuzima bwe uratangira kububamo, uratangira guhumeka impumeko y'ubuzima bw'ubumana, uhumeka impumeko y'ubuzima bw'ubumana mu mateka yawe no mu mateka utangiye, n'abakubona bakubona impumuro nziza ya Yesu. Imana ishimwe cyane. Intambwe ya gatanu, haleluya, iyo umaze kwihana ibyaha utera intambwe yo gutegereza icyo Imana yakuvuze. Haleluya. Imana hari icyo yamvuzeho, Imana hari icyo yakuvuzeho, ndabizi neza. Zaburi ya 37:5 gikoreza Uwiteka urugendo rwawe ngo nawe azabisohoza. Tegereza Imana izabisohoza, naho byatinda kuza bizaza. Umwanditsi w'Abakuki 2:2 yavuze kuza ko bizaza naho byatinda. Imana ishimwe. Tegereza Imana, tegereza Imana. Ubuzima buri muri Kristu Yesu. Maze Petero amaze kwihana, Yesu aravuga ngo uhereye none Petero witinya. Nanjye nagira ngo ubwire ngo ntabwo Petero akiriho, ni wowe uriho, ni wowe Imana ishaka gukoresha, ni wowe Imana ishaka guhagararana nawe, ni wowe Imana ishaka kugira ngo uhagarare mu muryango wawe uzane ububyutse, ni wowe Imana ishaka guhagarara nawe mu gihugu uzane ububyutse. Haleluya. Witinya, uhereye none uzajya uroba abantu. Ava mu byo kuroba amafi. Bishatse kuvuga iki? Aho wari wahanze amaso, Yesu afite undi mugambi ku buzima bwawe. Ibyo wakoraga byose bikore uhesha Imana icyubahiro. Ibyo ukora ubikore uhesha Imana icyubahiro. Akazi kawe reka kabaga akazi ko guhesha Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ishimwe cyane, Imana himbazwe cyane. Ndizera ndashidikanya uyu mwanya mwiza, ubu buzima dufite muri Kristo Yesu buzana ubuzima no ku bandi bantu. Wowe uri rukuzi, wowe uri igisubizo cy'abantu. Tugiye gufata umwanya dusenga, ariko mbere yuko dusenga fata umwanya utekereza ubuzima wakiriye muri Kristo Yesu. Umwanya wumvira ijambo byaranze, ariko ndagira ngo ubwire ngo kubwo kwizera Kristo ibintu bigiye guhinduka ku buzima bwawe. Ibihe bibi turimo turagenda tubona isi igenda yinjiramo, inzara, intambara, ibyago, ibyo byose isi iri kugenda yinjira mu bihe bibi byahanuwe. Ariko twebwe abakristo dufite isezerano. Zaburi ya 91 ivuga isezerano dufite, ngo mu rwisho rwisumba byose azaba mu babishobora byose. Ngo ndabwira Uwiteka ngo ubuhungiro bwanjye, ngo abantu 1000 bazaga iruhande rwawe, we ntibizakugeraho inzovu. Iyo bavuga inzovu muri Bibiliya baba bavuga ibihumbi 10. Imana ishimwe. Ngo igiteye ubwoba cyane ijoro ntacyo kizagutwara, ngo namugigirimbura n'ibyorezo. Ibyo byose icyo Imana ivugana nawe ubuzima buri muri Kristo Yesu nuko utazapfa uzarama, kugira ngo utekerereze abantu imirimo itangaza Uwiteka yakoze. Imana ishimwe cyane. Zaburi 118:17 ntabwo uzapfa uzarama. Ndatura ku buzima bwawe, nta rupfu ruri imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndatura ku buzima bwawe, ntabwo uzakorwa n'isoni. Aho wari waraburiye, Yesu araje kugira ngo akwereke aho wabonera, akwereke aho watera urushundura rwawe ukaroba. Haleluya. Agufasha abantu ubuzima bwawe buhinduke. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Rero dusatira gusoza, dusatira kugira ngo soze fata umwanzuro. Fata umwanzuro niba ushaka kwakira Kristo umwami n'umukiza. Surema aya magambo vuga ngo Mwami Yesu ndaje imbere umwami n'umukiza. Umutima wanjye urakwemereye, akanwa kanjye karabyatuye. Usibe mu gitabo cyo kurimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Uhereye none ndi umwana wawe, ndakwiyeguriye ubu umugenga wanjye, ubuzima bwanjye ndabuguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Mbaye umwana wawe, nyobora mu mateka yo gukiranuka, nyobora kwizerera mu ijambo ryawe, nyemerereza gukomeza kumaramaza no gushikama, ndetse nyemeza guhamya iki gihe kuko ngukunda kandi ari we wankunze, kuko wamfiriye kandi wanzukiye, kandi nugaruka ubugingo bwanjye ndabukweguye ubu bw'agaciro uyu munsi n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo tuyamuje twizeye. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero tugiye gusenga, turasengera buri muntu wese uri mu gihe kigoye. Imana
iguhe ubuzima bushya, Imana igufungurire imiryango, Imana ikwereka inyinya, Imana iguhe guseka nawe muri uyu mwaka, Imana iguhe guseka muri uku kwezi, Imana iguhe guseka aho uri, Imana igufungurire imiryango, Imana ikwereke ineza yayo, Imana iguhe gutabarwa kuvuye ahera ho mu ijuru. Ndabizi neza Zaburi ya 86:17 munyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakire baba mwari. Ahari ubuzima muri Kristu Yesu, Imana ikwereka ikimenyetso cy'ibyiza, ngo kandi untabara umara umubabaro. Imana igutabara kumara umubabaro, ubuzima bwawe butangire bube bw'umunezero n'agaciro imbere y'Imana. Reka nsenge mu izina rya Yesu Kristo ngusengera. Imana ikomeye, Imana ihambaye, natuye ku buzima bw'uyu mwana wawe, arizeye kandi ariringiye, azi neza ko ari wowe ushoboye byose. Mugirire neza, muhindurira amateka, rwanya ibyamurwanya, rimbura ibyaburimburaga ubuzima bwe. Ijambo ryawe muri Yobu 9:5 wimura imisozi itabimenye. Ndizeye nk'umwana wawe nanjye muri aka kanya usabiye kugira ngo yakire impinduka, yakire ubuzima bushya, yakire agakiza, yakire umugisha, yakire kubohoka, yakire ubuhamya bushya, yakire kugirirwa neza nawe, kuko ari Imana yo kwizerwa no kwiringira. Urakoze, ibyo byose tubyamaje twizeye twiringiye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze, nabasabwa gukomeza gukora subscribe kuri Muhoza TV, mugakora like ndetse mugasharinga, kandi mugahinduka rwose mukaba abakristo bazana impinduka, abakristo bagaragaza ubuzima bushya. Imana ibahe umugisha. Shalom shalom. All the youth, let's put together to proclaim the gospel over the world. Muhoza TV.